Twagize iminota 190 kuvuza imyiza kubera ko urebye polisi ntabwo yigeze itera mu izamu ryacu igitego badutsinze n'icyo bateye mu izamu ryacu. Indi bagerageje n'iyo bagerageje kurekubita kuri poto, ariko urebye twari muri ntuza nziza, twari muri situation nziza, twajeraga imipira yacu neza, tukabona n'okaziyo zo gutsinda cyane cyane mu gice cya mbere. Igice cya kabiri hano basaruwe na ntuza, basaruwe na fisto, ariko twabigiramo amahirwe. Nibyo, niyo mupira rero ubwo twatsinzwe. Ubwo ndafelisita polisi yabonye amanota atatu, ubwo natwe turi bukore kugira ngo dushake amanota atatu ahandi. Umutoza, waba ari umukino mwishimiye imisifurire uranzwemo, cyane ko twabonyemo na marakanya mwicaye imbere y'uko mujya kuganiriza abakinnyi umukino urangiye? Umusifuzi buriya akora akazi ke, nanjye ngakora kanjye, ariko we buriya ushobora kwivariwa cyangwa abandi bamwivariwa bakamwivariwa, ariko njyewe ntabwo nshinzwe kumwivariwa. Rero ibyo nsigaye nirinda kuvugaho cyane, ibyo abasifuzi nirinda gukora amakomantari menshi. Ikibabaje ni uko tubuze amanota atatu, tugomba gukosora amakosa twakoze, ubwo tukomeza akazi kacu. Iyi senariyo y'igitego murayanariza gute? Kuko bamwe banabonye ko hari umupira wa kabiri wari wamaze kujya mu kibuga mbere y'uko igitego kijyamo. Analize yawe? Yego, hari umupira wundi wari mu kibuga kandi muri zone y'aho banagiye umupira. Iyo ni situasiyo njyewe nanariza mu bundi buryo butandukanye nko gutekereza. Njyewe ndatekereza mu buryo konsantarasiyo tugomba kugumana mu ntuza muri maci kugeza ku mata wa nyuma. Cya kabiri markage, twe tuzi ko yabedi projet akenshi inyuma y'umustopera umwe hagati y'umustopera n'umufullback opposé aho bariri. Ibyo twari tubizi, rero twagomba kuyumva, twakoze amakosa abedi adutsinda icyo gitego, kandi twari twabiteguye tubizi neza ko akenshi ari gushaka umupira inyuma y'umustopera imbere y'umufullback muri kote opposé umupira. Ariko niko bimeze, umupira ni siporo y'amakosa, iyo ukoze amakosa barakosora. Rero njyewe ntabwo nitaye cyane kuri ibyo, kuri urwego arbitrage, ibyo ndabirekera arbitrage nayo ikora ibyayo. Asinze ku bakinnyi, twabonye akayezi ari kuri gukina kuri gatatu, tuba tumenyereye kuri kabiri cyangwa kuri karindwi. Habaye iki? Abakinnyi bari basanzwe bahakinnya Gilbert ndetse na Mukonya, kugeza na n'ubu ntabwo araboneka. Duhera kutubwira ko ataramubona. Mukonya ntaraboneka, ariko Gilbert ararwaye. Gilbert ararwaye, niyo mpamvu tuba turakinisha akayezi. Ubwo Abdul agakina kuri kabiri, kandi abo bose ni abakinnyi ufite ni n'amazone badakina, umwe ashobora gukina kuri kabiri ariko arakina kuri gatatu, undi nawe ashobora gukina nk'umustopera ariko akina kuri kabiri. Urumva ko ni ugusa no gushakisha ibisubizo mu bo dufite, ariko abandi bararwaye. Coach, urebye umunsi wa karindwi ugeze, ni AS Kigali ubona gute bijyanye n'uko ndamwitabiriye isoko gutangira mutinze, ibibazo bisa naho muri departement ndahita kureba cyane ya komite, iyo bigarutse kuri squad yawe ni wijera gute management yayo imeze ite kuri mwebwe na ligue muri rusange? Umva, ibyo byose ni ibibazo mumbaza bigendanye n'abandi cyangwa n'izindi departement. Urumva tuvuye kuri departement arbitrage tugeza muri departement y'abayobozi. Urumva kenshi ibyo byose kenshi sinkunda kubivugaho cyane, ariko menya ko atari byiza cyane nk'uko nabyifuzaga. Ntabwo ari byiza nk'uko nabyifuzaga mu buryo bwo kuyoboramo cyangwa gutoza mu ikipe, mu bushobozi cyangwa mu bwitabire. Ntabwo ari byiza cyane, ariko nibaza ko uko tugenda dukora cyangwa uko tugenda bagenda bayobora, ubwo baragenda bazamuka mu myitwarire myiza, mu buryo bwo gukora umurimo neza wo kuyobora ikipe ya Kigali. Birajyana n'ikibazo cy'amatsiko. AS Kigali yahawe izina yuko ari ikipe y'abarakare, ubona byaraturutse kuki? Ni abarakare koko mu buryo buri positif cyangwa buri negatif? Abarakare ntabwo twari gutsindwa iyo match. Ni abakinnyi basanzwe b'abanyarwanda benshi barimo. Ngiye kuri njyewe b'abarakare, nk'uko bivugwa iyo match twagomba kuyitsinda, ariko kuba tutashoboye kuyitsinda ni ukuvuga ko ayo mazina ngira ngo nayo babitirira kandi
umuntu ashaka kwitiza inashaka ariko cyangwa mwana ukumenya wowe urinde ibyo bakora iki mu mutwe bakinye ntacyo bakoraho bo bagomba kumenya bo nibande cyane cyane buriya mu bintu mugomba kumenya hari ibintu byinshi hari ibyo ukora hari ibyo witwa hari ibyo bakwitirira ariko icyangombwa cyane no kumenya wowe uri iki nyuma y'ibyo byose bimaze kumenya identity yawe ukamenya icyo ushobora gukora mu byo kuko ibyo bintu byenda bishira nyimara gushira bizagenda bite uzabyitwaramo gute nicyo cyangombwa cyane kuba icyo abantu baguhera icyubahiro cyane nicyo nicyo uri cyo kurusha ku icyo witwa ya